kandi wasanga kiryamye wasanga akiryamye ya masasha rubanda baritinyuka atayishyura ninzu Nasturaje amundi mwide ase nuko abandi bishyuza none bishyuza none nuko abandi bishyuza iminsi ni irenze ari 5 ukura suri ku nganda nese abandi nuko bishyuza none bishyuza bate urabeshye reka nkure kure ariko naranyajyanye ndekuranye nayajyanye atahanyajyanye urabeshye wogenze kigali uziko nakurega wo akagufunga ahabwo ninge wakurega ese nzu kwa mwara zo batirago bivuze ngo mujye wogenze kigali aya masaha ukiryanye uziko amateka arengera abapanga uziko amateka arengera abapanga ngai We could go up, you can't get more than if Jamie Dimovito. You miss any lens at one race, you choose. You miss any lens at it. Benzetan, go amaze, I mean, yes, you may be amazing. Must have a process, I want to race, you choose. I want to race, you choose. Suka Jango, I mean, are they? It's in Zumurazuba, come to Zibemo. Was the Kuta Utasura Munons, Kapai, two gems. Why did Jeff Lewis? Oh, I don't punish you, Zajena Tarani, Thomas. Joe Rajukurazi to punish you, Zajena Tarani, Thomas. What she does. Urabeshye ndagutegereza ye ninshaka nira gatebe hano nicare ariko ndagutegereza umunsi ndaranya tahanye umuntu neza uramwishyuza akarinda ashake no kugukubita burundu arabeshye ariko oya gwino Wino narimbizi kukunda kwituma muri iki gitondo rwose. Naya gwino reka kwiruka, reka kwiruka narimbizi kukunda kwituma. Ubanjari wituma. Oya nago nje kwituma. Niwe siniya ni rusange. Nje kwishyuza, nje kwishyuza kandi wari wanze kunyinga. Wari wanze kunyinga. Ujye watambika umuntu ashaka kwituma. Wari wanze kunyingurira uranyara uko nyishyuye. Ugiye kwishyuza wese. Musange wa boss. Boss ari hariya namuhamagara akagukubita. Na amafaranga mfite boss somagara boss ndabizi ko ari muremure subiza nyine nafe bamuzani yitumye agunye ugiye mu hantu utangiye ibi bintu ni ibiki none naramutse bintu bya madeni ufite ariko ibi bintu narabivuze ishura narabivuze ngo umuntu umwe ngiye umwakuzanda mukira gute ujya muri sala ariko utaranyishyura ubuntu si muri sala ibyo birakure nibankorera kubura ubuntu agunyishyuje neza wari Hese narakwishyuje ne. Haja nanga. Yumbi cyo. Ego komana ya nje ibaze people nari ideni byicu. Nagira ibyondo nageramo. Ariko mana ya. Bese ibyondo byishyura ngaye. Ariko mwararebye musanga na handi hantu mwakura marabu. Uretse kwa pipa. None se harayi ubuntu giye ko. Mujeje tafaranga. Akuze n'ikindi. Ibishyimbo na chapati bya mu gitondo. Ibishyimbo na chapati bya mu gitondo ni mugoroba akaheje. Ndabiryanye. Ishyura rero nge kurango. Uranga narya nabirya. Ishyura nge kurango. Urareka mbanze nitume. Sha urayumana. Cyangwa n'ibyumye bicase no bereka twumvika. Uranye byumye bicase. Bereka twumvika. Basi reka nitume rimwe. Itenza ture ko tubyenda. Yendo wagaranye na boss. Sawa rero dore reka muri kicyo mikizi. Ku masezerano. Aya he. Mu rukweto rumwe ujye muri toilette. Yenda jya muri wese. Yenda jya muri wese ngo ndagizamo ibirenge. Miswime rero. Miswime. Yende kurya nambaye bogisa se? Ntago binde. Naho bitari ibyo uranywa yumwe. Ziko nayo na bogisa nambaye. Yende kurya zunguza he. Uranywa yumwe. Ayumye no kuvuga iki? Ari passe giye kunkira mu kibuno se. Na amafaranga. Bara kuburanya yumye. Ase waretse bino ubu ndinze ngera yo bino byatse. Ariko se ubu gahandebera wa muni gatuziranye. Kumbi nibyo wari ubijyanye muri toy. Iyi ni papier jeune. Ukomeye bingana gute? Mani pa kunza nigeze. Ubwo se si kibuka. Ntabwo ugira mutama ya mafaranga. Kai na hamagara boss. Bossi muhamagare nubwo ari muremure ndaca bugufi. Ese ni ngombwa ngo muhamagare sinakituma bumaho. Azani nkweto. Zanuru. Wave mu nzira. Nugurije ndabizi umuntu ishaka kunya. Mane ndakunyaho bro. Kodanya yumi.
ariko ayumye ayumye n'indu yumisha mu kimuno hava amabyiyumye mana ase mana wacye ngituma uranya yumye mana wacye ngituma uranya yumye ase uranya yumye uranya yumye reba nk'ibintu butumye mwandagira mu uranya yumye reba nk'ibintu butumye mwandagira muziko hano barimo n'inkari mana ishi umva nyine miskwime ubundi je muri toilette ndi serie uzi kintu gihari uzi kintu gihari niyo mahitamo ngiye kugura bwana nge ndabizi ndabizi ko muri 2010 sibyo ariko akakanya nayo mfite ariko ngiye kugusigira akakano akagaka nihehesha sibyo ubu gafashe manze nitume nge ndaza ndaza kwitabaza ariko narebye ukuntu tubigenza aki harya boss urambwe ngo ari hari ari hari yanye yako naho senjera mu nzu yagukubita ikintu cy'amata ariko nabo umuntu arajya no kwituma gahasanga bishye ko none umfata eh murabana se ngembana nani wewe ko nakuzi ntago mbana nuramuga none bimeze bite ko mbona winje ukinguza reka nze nkwereke ikintu oya reka nze nkwereke ikintu Nibyo birimo? Nibyo birimo? Gute umuntu azakaje? Gute nsahura kandi mupanga yagiye muri toyi. Uriya muhungu andimi 1,100. Ewe naze. Chapati ibishyimbo. Nanjye amezi ashize arabiri, amezi ashize arabiri. None gaze kuyitwaye kandi rifite agaciro. Nawe urebe ikintu. Bure nibintu urabijyanye. Nawe urebe ikintu twa. Uriya muntu twahe gaze muraziranye murabana cyangwa indo twahe gaze umuntu winjiye mana kugasohora gaze eh murabana indo twahe gaze gaze yagiye he barayirembanye dore azamutse hari ubuntu umuntu ngo nimbo muri mide mu byakuzanye no kunyiba birimo indo kwibye utangiye kuzana bagapaka ibintu byanjye Nabantu rimwe amadeni eh nabantu rimwe amadeni waratsinze mamagare ku kagare bahamagara gasoni ahubwo kubugiye kwinjiramo ni ikibazo kibazo gasoni oziko urimwe amadeni abantu bakaze banagusahura kuba mba mu nzu ubuse ko gaza ari ihenze ngenda cyane ngenda cyane allo gaze kari ihenze ngenda cyane iki ni mudugudu ufitemo igitanda se namatera umva mu ndabare nyiri byo ndaranyibye Namufashe nagakika kwiba iki? Uziko ngiye ajanye gaze na matera. Uziko ngiye kuzira nzu niyubakiye. Iyi ni ndebe zo mu nzu yazi byanjye. Ngiye kuzira nzu niyubakiye. Eh mubanguke na kibazo nagakika. Aha, ngwangwe cye ngwamwiba. Ayewe uranyishyura matera intebe zo mu nzu na gaze. Baraje bakujyane sibyo urabyibuka ko wubatse. Oya, oya. No kumfungisha se birimo. Batagufunga nyuma yo kunyambura meza gira muranga ugiye no kumfunge bahari utagaragara nk'igisa basirekane igendere mu mahoro ugende gose wacika gute basirekane igendere mu mahoro pressure rwakizeho basirekane ngende ndakongeza ndi meza abiri ameza abiri bamona tishyu ureke kumfunga bamona tishyu ibyo wajyanye siko ngiye kuzira inzu niyubakiye oye ziraseguke we buhagaza ahanga utegere mpagarara iki we genda ubanze witunganye wambare uze nkwerekana umujyane unjyane uze nkwerekana umujyane sawa uhitume ibintu byawe banguka banguka itunganye neza namenye agiye kuzana iki mu nzira tekiniki ya mbere burya ni ukwiruka reka mfumye Nese kati ya tansi jivipapuro kinza ingurishi. Mm-hmm.